tugiye kurya isambusa yitwa ikiraha. Ni ikiraha amafaranga. Hari abandi bantu njya numva usa n'uyihuriyeho gatoya. Agasukaho amazi, kubera ko iyo wayikomeje ntabwo ishobora kuba yaba igikoma ngo nuko usutseho amazi. Hanyuma ugiye gusekura ino tungurusumu. Ngiye gusekura ino tungurusumu, nindangiza nkore n'ikintu cyitwa ibirayi ndabikata. Ndangiza nkate dutoya duto. Dutoya. Umuntu arabitogosa kuko ntabwo biba bigomba gushya ngo biteme. Urabitogosa ukabireba ukabibarira bize gutema. Kandi bitogosanya ibishishwa kuko iyo utabitogosanyije ibishishwa bihita byoroha cyane bigatema, ugasanga byabaye igikoma. Mpamvu bikomeye gutya nuko twabitogosanyishije ibishishwa. Ukatonora wakarabye neza, kuko ugomba kugira isuku y'ibiryo by'abantu barya. Hanyuma
biba bikomeye nyine bimeze neza gutya. Murabibona neza ko mu turayi dutoya nk'inyama ya susa, ni dutoya gutya. Aka gasenda nako kubera ko uturayi ari dukeya, niyo mpamvu ntabwo niriwe ngasekura, kubera ko ari kamwe. Ndashyiramo agasenda gakeya, ndagakata duto duto. Ndagakata duto duto. Hari abantu batarya urusenda, ariko abenshi mu bantu bakunda agasenda. Agasenda gakeya nta kintu gatwaye mu biryo. Koresha aka gasenda ka piripiri niko karyoshya isambusa, muri rusange karyoshya n'ibiryo. Gakata duto duto natwo. Gakeya. Aka ngaka karahagije muri ibi birayi, bitewe n'abagiye kurya urusenda uko bakunda urusenda. Ubwo rero ngiye kubifata mpite nshyira ku ziko amavuta, nindangiza nkarange bino birungo nshyiremo n'aka gasenda. Muraje mu birebe. Ubu tugiye kubereka uburyo dutegura ibirungo. Urabibona kano gasafuriya ni gatoya kangana n'ibirungo twateguye. Ndasukamo amavuta yanjye, amavuta meza y'ubuto. Nerekeho bismillah, mu izina ry'Imana. Ibintu byose umuntu aba agiye gukora aba agomba kwiyambaza Imana. Twabonye yuko Imana ariyo ifasha umuntu kuri buri kimwe cyose agiye gukora, Imana ikagiha umugisha. Hano murabibona ni ya tungurusumu yanjye, ni rwa rusenda, ni ya poiro na ya seleri. Ubu rero amavuta nashya ndahita nshyiramo. Ntabwo ndi bushyiriremo rimwe na tungurusumu cyangwa n'urusenda. Ndabanza nshyiremo ibitunguru kwanza bibisi, bibanze kwanza bishye. Kugira ngo ibitunguru n'isereri bishyizemo bishye neza. Ngiye gushyiramo akunyu gake kajyanye n'ibirungo wateguye gake. Tungurusumu ni nziza, murabizi ko ivura indwara nyinshi, niyo mpamvu buriya mu biryo byinshi iba igomba kubonekamo. Tungurusumu yanjye yahiye, yashyiramo kano gasenda ko ntabwo gatinda gushya.
bishyushye. Ukaba ari urupapuro urimo gushaka ruri buze kuvamo ya envelope wifuza. Ndakoresha rushe kuko ntabwo ugomba kubitoba. Ukabikorana gahunda nziza y'isuku. Hanyuma ugasigaho agakole gutya ka ya farini yacu. Isambusa dore ngiyi irabonetse. Ndongera mfate urupapuro rwanjye dore uko rumeze. Ndarufata uko rurambike ku kiganza gutya. Nindangiza mpere hano hatereye akaboko kanjye ngire gutya. Nindangiza ndaza kuzana n'iki gice cyaha nzinge mpuze gutya ndebe ko biringaniye. Nindangiza nisanga biringaniye fate ka kole nsigeho.
abantu bajye bitegurira. Hari igihe umuntu ibi byose abantu baba babifite mu mago yabo, usanga baragorwa bifuza kurya agasambusa, yenda naho bajya kukagura hababereye kure. Uzajya uba ubifite watekereje kukarya, ugategura usimbuze n'umukati, usimbuze n'iyo capati, ntugahorere indyo imwe kandi mufite ibyangombwa byabyo byo gutegura n'ibindi. Tuzabigisha n'ibindi byinshi byitwa kokolatende, byitwa ijelebi, utuntu nyine two kurya hato na hato dusimbura umukati. Kurya isambusa yitwa ikiraha. Ni ikiraha amafaranga. Hari abandi bantu njya numva bavuga ibindi, ntabwo ari byo, ni ibiraha amafaranga kuko abantu baradukunda bakaduhaha ku bwinshi. Tugiye guteka ya sambusa yacu twatangiranye dutegura, twayizinze mwayibonye yateguwe neza. Ubu ikigezweho nuko tugiye kuyiteka. Ushyira amavuta mu ipanu ukayareka agashya, ko ntashye cyane kuko amavuta y'ikambiri ntabwo ateka ibiryo. Hanyuma ugatekera abantu bakarya, bayasuzuma ukareba ubu ntabwo arashya, ugomba kuyashyiramo nanone yahiye, ntabwo ari byo kuyashyira mu mavuta mabisi. Tuba tuzihiye. Abantu benshi bajya bavuga ati turya za sambusa za mama Zidina. Dore nguko ndabiberetse rwose, uzambura ntazabure kwitegurira, azitegurire yirire. Nuko nguko naziteguye, nubikora gutyo uzaryoherwa nta shiti, nta kizatuma utaryoherwa.